Muraho? Muraho neza. Mubonye ko mpageze? Yego, turagushimiye. Ni amahoro? Yewe wa muntu we, nta mahoro, ntayo. Nta mahoro, ntayo? Ntayo, nta mahoro. Ndabireba. Urandebera wa muntu we. Uyu mwana wanjye maze igihe kinini mubuze, maze iminsi 3 nshakisha umwana wanjye, naramubuze. Ubwo nari ndimo mpinga ruguru iyo ngiyo mu nkuka, numva barampuruje bati: "Rukanka urebe." Ndaza niruka ngeze aha. Umurwa nahageze. Wa muntu we, birakomeye, have have yewe. Bamukuyemo Urebye ryari? igihe maze ntabwo mbizi, bampamagaye ubu nza niruka, urabona uko nzi. Urabizi, umaze igihe umpamagara nomero yanjye. Maze igihe nguhamagara wa muntu we. Nari Ntabwo mfite akazi kenshi. Rwose urakoze, urakoze Ndahageze, kuza. ndahageze. Rwose urakoze kuza. Aracyahumeka ariko? Reka da, nimba ahumeka ndabona bisa n'ibyarangiye. Gerayo ku ruhande gake. Yewe wa muntu we, reka, reka. None se Reka. mubyeyi, bimeze gute ibi bintu Reka. byawe? Ndebeye wa muntu we, ise aherutse gupfa mu cyumweru gishije yiyahuye, yitaye mu mugozi. Base wabo nuko wa muntu we, ureba byaranshobeye, bakuru be barapfuye biyahuye. Ihangane, uko nahageze ndagufasha. Ntabwo mbizi ko buse ko mbaye incike burundu, ndi umupfakazi, abana banshizeho. Ubu se urabona biri bugende gute? None se mubyeyi? Ubu se hari ukuntu wabigenza ukamfasha? Bo, ndabona agifite akuka gake cyane, ariko buretse ndagufasha, sibyo? Yego, mfasha, mfasha wowe kabyara we, mfasha rwose, mfasha ndebe ko akana kanjye ka bucura kanjye Hari abandi bantu nakabona. mu muryango bose baba bariyahuye? Yewe, bariyahuye benshi. Ise yariyahuye mu cyumweru gishije, base wabo bariyahuye, yewe na data bukwe yapfuye yiyahuye, ubwo n'abakuru be nuko. Dore Nabonye aka niko umpamagara nari rero, nsigaye. nabonye umpamagara ndahurura. Urabizi ko wanyoheje consultation 500,000. Yego. Nawe niyo mpamvu nahagurutse ndaza kukureba. Ni ukuri, ngirira. Ntabwo Ngirira. njya mpemuka, ari consultation. Nimara kumugarurira ubuntu avuye ikuzimu, niwe ugomba kunshimira. Yego. Hari ikibazo? Yego bambe, ibyo wanca byose nabiguha. Ubatera kwiyahura, ndebe ikarandi bagenda, ibi ni ibintu bya karande ngiye kureba. Yego, ngirira atarashirira mu mwuka. Reka nze ndebe, reka nze Ngirira. ndebe. Ngirira we, ngirira. Humura. Ngirira akabucura kanjye Ave, ndebe ko humura, kagaruka. humura, wimukorakora, wimukorakora. Ayiwe. Wimukorakora, reka Ubuse nze ndebe. karagaruka? Humura, reka nze ndebe. Mbwira, mbwira, ndebera, ndebera uyu muzimu. Yenda nimba ari abarozi. Uretse Nimba ari ndabimenya, uretse abarozi ndabimenya. bandogera, ntabwo mbizi. Urutaro rwa Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, puissance jini kwa jini, babyeyi banjye, jini kwa jini, huma huma huma, jini jini kwa jini, nta mushobora venusite, nta muzimu ujya untanga, nta muzimu ujya unkanga, jini kwa jini, puissance pasa nyine, jini kwa jini, babyeyi banjye, muharure, muhure, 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 jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, bimurimo, bimurimo, jini kwa jini, puissance pasa nyine, jini kwa jini, babyeyi banjye. Mwese mubyeyi, abasaza bariyahuye nabo? Bariyahuye. Babaga mu gihugu, mu bihugu byo hanze? Bariyahuye, babaga muri Amerika, abandi bari i Burayi. Nuko numva barampamagaye. Umuryango wari ugushizeho? Ni burundu. Puissance jini kwa jini, hembe rya Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Garuka mwana wanjye. Uyu muzimu uko mbona ari uwo mu marunga. Ayiwe. Baragutongereye, dore umuryango wari ugushizeho, ariko ndamugarura. Ayiwe, wabigize neza Puissance. rwose. Puissance jini kwa jini, babyeyi banjye, puissance ngo umuti wanjye, Nyamutazi, Nyamuzinda, iri niragwe, garuka, garuka ibuntu, garuka ibuntu, garuka ibuntu, jini kwa jini, puissance jini kwa jini, babyeyi banjye, jini kwa jini, atambuka, atambuka, kandi muhaye kurama no kubaho, babyeyi banjye, jini kwa jini, mumuhe kurama, jini kwa jini, sozo, sozo jini, sozo, garura uyu muntu, garura uyu muntu, garura uyu muntu, umuzimu wanjye, jini kwa jini, babyeyi banjye, ndamutangira, ndamutangira igitambo, jini kwa jini, puissance. Yaratarabyaraho? Oya. Yatabona umwana? Yari atarabyara, yari akiri mutoya. Afite imyaka ngaho ubu? Afite nk'imyaka 17. Yo. Yari akiri muto cyane. Yarangije kwiga? Yari atararangiza. Dore umuzimu uri kubagendaho, dore muraturanye, ni musigikari kiwawe, amaze kumaraho umuryango. Yababa data we. Reka nze ndamukwereka. Wamunyereka? Ndamukwereka. Munyereka. Hembe ryanjye, Nyamutazi, Nyamuzina, jini kwa jini, wagira ngiye gusubirayo, ariko ndashaka gusiga ngaragaje uyu muntu. Umunyeretse iwe. Garuka ibuntu, garuka ibuntu, Nyamutazi, Nyamutazi, jini kwa jini, babyeyi banjye, jini jana mu mugarure humanda, gorora umwana wawe mubyeyi, puissance, puissance jini kwa jini, babyeyi banjye, puissance jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, babyeyi banjye, jini kwa jini, jini kwa jini, sozo John jini bat, puissance, puissance, Nyamurunga, Nyabirunga, Nyabirunga, dore yagarutse, jini kwa jini, jini kwa jini, Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, niwe bakimurohora. Bari bamurohoye mu Bamurohoye kanya kare, nari natinze gashishe. kugira muhihangana, nanjye simahari. Nta kibazo. Hembe ryanjye, Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, hembe ryanjye, Nyamutazi, Nyamuzinda, jini kwa jini, babyeyi banjye, mumuhagurutse agaruka ibuntu, jini kwa jini, jini kwa jini, Nyamutezi, jini kwa jini, jini kwa jini. Zuka, garuka ibuntu, garuka ibuntu, garuka ibuntu, gere mubyeyi, gere ngufashe ibyo abantu mbabangariye. Jini kwa jini, nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, nta mushobora venusiti, jini kwa jini, jini kwa jini, puissance pasa nyeri, nta muzimu ujya unanira, jini kwa jini. N'uwabikweretse sinica, ariko namuha ikimenyetso, jini kwa jini, nawe akagaragara akumazeho umuryango. Garuka ibuntu, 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 jini kwa jini. Yo, gatangiye guhumeka. Wamubonye ko atangiye guhumeka? Yego mama. Ibyo wabibonye? Yego. Ahandi. Wabibonye, wabibonye? Haraje umwana wanjye, umwana wanjye. Yagarutse. Mama. Mwana wa uraje. Jini kwa jini, jini kwa jini, Mwana jini kwa wanjye. jini, jini kwa jini. Mwana wa Nyamutazi nyamuzinda, rwa rukara rwa bishingwe, Mwana jini wa- kwa jini, babyeyi banjye, Uraho, ku gataro kanjye mwana wa- mwampaye. Ayiwe. Puissance nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, agomba kuba. Narakubuze mwana wa, waruncitse. Puissance, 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 Waruncitse, puissance, mwana wanjye, puissance. none uragarutse. Nyamutazi nyamuzinda, jini Ayiwe, kwa jini, babyeyi banjye. Mundebere umwana, munsubize ubuzima, maze bampigure, mbabagire. Jini kwa jini, ntabwo ibitanga. Yego. Ugomba guhigura, urumva? Ndahigura vuba. Ni miliyoni 3 400 agomba kunyishyura. Oya, ndayaguha, ndayaguha. Yashake Ndayaguha. umugore, umwana ndamugura. Ndayaguha. Kandi ariko unyereke uwo murozi wari Ndamushaka, munyereke. Ndava no mukweretse ubu. Munyereke. Reka Munyereke tujye. yo gatsindwa yenda sha, icyo nzi cyo ntabwo ambanaho. Uranduzi, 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 ndinde wamenya? Oya. Uyu uramuzi? Mama. Ni Yego. wamumenye? Mwana wanjye. Wamumenye? Mwapfushije nde? Siraheli? Mwapfushije witwa Papa Siraheli? yarapfuye, yego. Na papa wanyu yarapfuye? Yego. Kandi bose bapfa biyahuye. Eh. Umuzimu kwicira abantu munsi y'urugo n'umugenzi wawe kwicira abantu. Yewe. Ngiye kumukumurikira. Yego. Ndamukwereka. Munyereke, munyereke. Ariko sinkorera ngo mpemuke, ahubwo ndagukiza mutsirike umwanzi wawe, mwibonere, ariko wirinde guhemuka no kuba wakutema umuntu Ntabwo bakagufunga. ntabwo Urabumenya umwanzi wawe kandi ariko abapfuye barapfuye. Ariko mumenye. Uramumenya humura. Mumenye. Ndava Mujye namukweretse. mwirinda. Reka nze maze mbikwereke. Munyereke. Puissance, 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 puissance. Munyereke we. Puissance, hembe ryanjye. Yego we, munyereke. Puissance, hembe ryanjye, nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, ababyeyi banjye. Mwana wa Harya kitwa nde akakana? Ugarutse Kitwa nde? buntu. Mubyeyi, harya witwa nde? Alice. Alisa? Eh. Alisa se n'izina vuga n'irindi. N'irindi. Ndashaka ko Mukambuguje. Mukambuguje Alice. Eh. Ndashaka kukwereka umuntu wawe. Eh, munyereke. Urutobo naje urarureba? Ndarureba. Urabona ko nta kindi kintu kiriho? Kadushaka uyu muntu ukugiriye nabi kandi mukwereke. Puissance. Munyereke. Puissance, puissance, nguyu, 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 ndamushaka kumushika muzane. Yego mu Jini kwa jini, nyamutazi nyamuzinda, mugaragaza uyu muntu maze nsubire aho naturuka. Watangiye kumureba? Wabitangiye? Eh. Wamubonye? Ndimo ndamureba. Si nguyu? Ndimo ndamubona. Si nguyu? Uzi ko ndi kumureba we? Ntimuturanye? Yewe. Umuturanye? Uyu munyaguzi ko muzi. Uyu si Mukangwije? Ndamuzi Mukangwije yo. Si nguyu? Kakubitwa n'inkuba. Ari munsi y'inzu yawe? Tu, yewe, umva. Uyu muntu ukumariye Sha, umuryango. urabeshya. Wewe. Urya ndye. Arya ndye. Nguyu ni ukumariye Ubu se umuryango. ntiyaramazeho n'akabucura kanjye ntiyarakajyanye? Urashakaga iki mu muryango? Arabeshya. Umuryango wo kwa Alexander na Mbwira, Lisa, jini kwa jini. nabivuze. Nguyu nivuge tu, nyamutazi iciramo kabiri. Tu. Bamubonye? Tu. Bamubonye? Ehe. Uko azamuka uramureba? Eh. Uko azamuka wamubonye? Ndamubona. Musubize ikuzimu. Musubiza yaka. Mureke mu mbaraga zanjye se, mushyire ikuzimu cyamugaragaze. Oya, nasubira ntazagaruke kuntwara. Ntabwo mwica, reka mutsirike, mbatsirike, jini kwa jini, babyeyi banjye. Ajyane n'ibye byose, ntazagaruke Sobera kundebera kwamenya umwana. umwanzi wawe. Singuye ngo ujye kurwana no kumutema, ariko ubonye wakugenderaga mu buzima bw'umuryango wawe, urumva? Oh. Nkeneye gushimirwa namwe kuko mberetse ibyo mwakeneraga byose. Humura, humura mwana wa, humura. Si muganga rero, umuntu agukeneye wenda, undi waba ufite ikibazo kigiye gifite aho gihuriye wenda n'ubuvuzi bwanyu bwa gakondo, uwo muntu yababona ate, ko twebwe tuje dusanga murimo mugenda? Uburyo umuntu yambona rero, arampamagara nko kuriya mubyeyi yanyitabaje akampamagara. Nubwo amaze iminsi ampamagara ngo murebere ikibazo, yambwiye ko n'uwo yari afite wa nyuma yari yarangije kwiyahura, ariko mpageze akifite akuka, mukwiye ubuzima umugarure. Narazwe ni umurage, narazwe mfite imyaka 6, maze kugira imyaka 44. Ni ukuvuga ngo nagira unyiyitirira, uzaba umbonye neza ko ngiye gusubira n'ubu ngubu mu mparwe. Uko naje niko ngenda. Uko yaje niko agenda. Uyu ni muganga, abamukeneye muramuhamagara kuri iyo nimero mubona twashyize ku kiganiro kugira ngo mwiyaranje niba mufite ibibazo bigiye bitandukanye. Igihe nitwa Junior, sinya muri migozi mpambira. Wa mugabo we, turagushimiye, ariko tunagusaba kuba umuntu yagusura wenda akakumenya byimbitse. Muzansure mu rugo, mfite urugo, mfite abana bane, mfite umugore, mfite abana bane, abahungu.